muteza amatwi radio ijwi rya Amerika ivugira Washington DC mu kirundi n'ikinyarwanda. Banganye shuti zacu ndabashuhuje mwiriwe neza. Ni Thomas Kamirindi kuri micro. Mu Burundi radio ijwi rya Amerika iravugira ku mirongo migufi metero 19.22 naho mu Rwanda turi kuri FM 104.3. Ariko rero ni mujye no kuri internet @ radio yacu voa.com no kuri YouTube na Facebook VOA radio yacu maze mukurikire ikiganiro cyanyu muri isanga. Muri isanga ni ikiganiro cy'ijwi rya Amerika kibanda ku bibazo binyuranye byo mu karere k'ibiyaga bigari bya Afurika. Ikiganiro gitumira abantu bo mu nzego zitandukanye bagasubiza ibibazo by'abakunzi b'ijwi rya Amerika. Cyo ndi mu ntara y'Inga aho bita muri komine giteranye aho bitatura. Ngende hano Kampala Uganda. Ngende mu gisagara cya Bujumbura. Ni ikiganiro kimara isaha kuva saa 10 kugera saa 11 buri munsi kuva ku wa mbere kugera ku cyumweru. Nawe turagutumiye. Kurikira ijwi rya Amerika aho uri hose, haba kuri radio, kuri telefone no kuri mudasobwa. Nawe turagutumiye. Tuziheze uraritswe buri munsi saa 10. Muri isanga rero koko mu kwezi kwa mbere 1990 u Rwanda rwasinya amasezerano mpuzamahanga yo kurengera umwana. Hashize umwaka mu kwa mbere 1991 rwinjiza ayo masezerano mu mategeko yarwo bwite, ibyo bita ratification mu Gifaransa. Mu kwa munani 2018 u Rwanda rwavuguruye itegeko ryo mu 2011 ryerekeye uburenganzira bw'umwana n'uburyo bwo kumurinda no kumurengera. None se uburenganzira bw'umwana bwifashe gute mu Rwanda? Ese abanyarwanda, abaturarwanda barabwumva, bazi icyo ari cyo? Nibyo tuganiraho na Ntawigenera Narcis, ni mpuguke mu bumenyi bw'imiterere n'imyitwarire ya muntu, ni mwarimu wa za kaminuza, ayobora umuryango witwa RIM Company LTD ukora ubushakashatsi mu nzego zitandukanye zirimo uburenganzira bwa muntu. Afite kandi ubunararibonye, we ku giti cye afite n'ubunararibonye mu mishinga igamije guharanira uburenganzira bw'umwana, kubuteza imbere no kurwanya ihohoterwa bakorerwa. Ntawigenera kandi ni umugishwa nama n'umwanditsi w'ibitabo, ari mu karere ka Huye mu majyepfo y'u Rwanda. Ntawigenera, urahura ukomeye? Uraho ni amahoro rwose mu majyepfo mu karere ka Huye. Ntawigenera Narcisse, rero ndagushimiye cyane rwose uyu mwanya uhaye abanywanyi b'ijwi rya Amerika ngo mwiganirire ku burenganzira bw'umwana. Mwebwe babahanga mu busobanuro gute? Twahera no ku kitwa uburenganzira bwa muntu. Nibyo yemererwa ahabwa kandi bigomba gukorwa ku buryo bigomba gusugira bigasagamba kubera iryo sinafite ryo kwitwa umuntu. Ibyo ni uburenganzira bwa muntu. None iyo bigiye mu byiciro byihariye nk'umwana, hari uburenganzira bugomba kuza noneho kubera icyo cyiciro arimo n'ibyo akeneye by'umwihariko, icyo gituma habaho icyitwa uburenganzira bw'umwana. Bukaza kubera ko wenda tubuze umuntu mukuru hari ibyo nawe ubwo aharanira cyangwa akaba yabyigezaho, ariko noneho umwana we agira uburenganzira bwe bwihariye kuko aba afite abagomba kumureberera duhereye kuri leta tukagera ku babyeyi n'abandi bazamugira mu nshingano ze, kugira ngo na bwa burenganzira bw'ibanze bwo kuba ari umuntu bugerweho. Duhereye aho wenda gusobanura uburenganzira bw'umwana. Yego. Agomba gufashwa kurera kugira ngo akurere neza, agire ubwo azagira icyo yimarira, agire n'icyo amarira n'igihugu. Afite uburenganzira bwo kurya, hari igihe uzasanga umukuru wenda arirwanaho kugira ngo abone ikimutunga, ariko umwana we agomba noneho kwitabwaho n'ababyeyi n'abandi babifite mu nshingano. Tukongeraho rero noneho muri ubwo burenganzira ko ibijyanye no kwiga n'ibindi byose bigomba kwitabwaho kubera ko ari umwana, ashobora no guhutazwa na babandi bamufite ububasha cyangwa bafite imbaraga kubera za ntege nke afite nk'umwana. Ariko rero umwana bwa mbere na mbere ku ikubitiro
kugira ngo nyine abe umuntu koko nimba ariko nabivuga ahubwo icyambere ubwo ubwo ntabwo agomba kugira izina ryo ni muri bwa burenganzira bw'umwana bwa mbere n'ubwo bwo kugira izina akitwa umuntu noneho akabona ibimutunga hari bwa bundi bwibanze kugira ubwenge igihugu ubwo tugiye mu byiciro bigiye bigirana harimo ko kugira izina bimuhesha icyubahiro nabyo twaryongeraho akabasha kubona ibimutunga akabasha kwiga ndetse twongeraho n'ubu ngubu aho bigeze no kugira n'ijambo ngo bimukorerwa ibintu by'akabigira n'ijambo hakiyongeraho noneho yuko agomba no kurindwa noneho n'ihohoterwa iryo ari ryo ryose. Mutumirwa nta wigenera Narcisse, hari umunywanyi w'Ijwi ry'Amerika witwa Mukunzi Moise yatwandikiye kuri Facebook y'Ijwi ry'Amerika ati mu Rwanda uburenganzira bw'umwana burubahirizwa hagendewe ku bushobozi bw'uwo mwana cyangwa umuryango akomokamo, bityo abatishoboye bagatsikamirwa. Ibyo bintu nibyo? Ngira ngo icyo ni ikibazo kijya gikunda kugaruka, wenda tugere nko ku bijyanye n'umurimo abashinzwe kurinda nk'umwana imirimo n'ibikoreshwa abana. Hari aho bigera muri bwa burenganzira n'ubushobozi ukareba nk'umuntu wakoresheje umwana amuhaye akazi ariko nanone akagira icyo amuha kiri bumufashe kugira ngo abashe kubaho. Ukibaza wajya kuvuga uri bumuhane ko yakoresheje umwana bitemewe mu mategeko cyangwa uri bumushimire ko yatumye na wa mwana abasha kubaho. Hari ibintu kubera kuba mu bukene wenda niba ariko navuga bizana ikintu gisa naho habayemo dayirema ndabyita gute mu Kinyarwanda bifite n'ikituriki umwana rero kubera ubukene bw'umuryango ubukene bw'igihugu nabyo twabivuga muri rusange hari igihe uburenganzira bwe butubahirizwa uko bikwiriye koko kubera bwa buryo budahagije bwo kumushyigikira kugira ngo abone ibyo akwiriye nk'umuntu. Moise Mukunzi, rero ndibwira yuko umutumirwa mwunguranye ibitekerezo, ariko rero urongeraho nako sinakibagirwa, we Mukunzi Moise urongeraho mu butumwa bwawe uti gusa guverinoma iri kubushakira umuti. Muteze amatwi Radio Ijwi rya Amerika ivugira Washington DC mu kirundi n'Ikinyarwanda, turaganira ku burenganzira bw'umwana mu Rwanda. Umutumirwa ni Ntawigenera Narcisse, ni impuguke mu byerekeranye n'ubumenyi bw'imiterere n'imyitwarire ya muntu, ariko rero by'umwihariko afite ubunararibonye mu mishinga igamije guharanira uburenganzira bw'umwana, kubuteza imbere no kurwanya ihohoterwa rikorerwa abana. Maze rero Ntawigenera, iki kiganiro si cyawe nanjye twenyine, ahubwo n'icyo abanywanyi b'Ijwi rya Amerika nyine nk'uko twatangiye tubivuga. Nagira ngo nguhamagarire uwa mbere, hanyuma nawe mwungurane inama n'ibitekerezo. Yitwa Muvunyi Siriro. Muvunyi we? Ndakumva Thomas we, amahoro amahoro. Amahoro twese, bwira umutumirwa aho uherereye. Ndi mu karere ka Kayonza mu burasirazuba bw'u Rwanda. Nakurikiye nabyumvise, kandi n'insanganyamatsiko mwaduhaye nayibonye, kandi n'uwo mutumirwa ibyo yavuze nabyumvise, uretse wenda ko ari aho yageraga bigacika, sinbyumve neza. Ariko ibijyanye n'uburenganzira bw'umwana hari hamwe na hamwe nyine ba bitari kugenda neza, uretse nda ko ubuyobozi wenda butabasha kuba bwabibona, kandi hari n'ababasha kuba babushikamira mu buryo bw'ibanga ntibise nk'aho bigaragara. Muvunyi we, none se ubwo ngubwo ubibonye waceceka, ntabwo watunga agatoki cyangwa no ukabyamagana ugafatanya n'abandi mukabyamagana? Niko biba byakagenze, ariko hari n'ibintu reba ukabona biranakurenze. Tanga urugero. Kuko urabona niba urugero ruto nshobora kuba natanga, nk'ubu hari abana baba ari nko mu bakabaye bari mu ishuri, ariko bakaba bari nko gukora nk'imirimo bari nk'iwabo batari mu ishuri. Ibyo ngibyo ubuyobozi bwo hasi buba bubibona nyine, bwakabaye bwabikurikirana, ariko hari igihe baba bitubahirizwa neza nk'uko bikwiye. Ikindi ni nko abana bajya gukora nk'imirimo yo mu rugo nk'ahantu, ugasanga ukibaza nk'umwana niba ari gukora nk'ana akazi ko mu rugo, abo bantu akorera ni abarimu, ni abaganga, ni iki bagakoresha nk'umwana uri mu kigero cy'uko yakaba ari ku ntebe y'ishuri? Ibyo byo biba byitwa mu isi, hamwe na hamwe biba bigenda biriho.
bagisaba rero ngo uburenganzira bw'umwana bwubahirizwe ku ruhande rwanjye ndanumva umwana kuva samwe kugeza igihe ashingiriwe nyine aba aribwo uburenganzira bwe nabwo ntago babutakaje ariko aba aribwo abagomba kuba yariterwa uburenganzira bwe naho umwana uri munsi y'imyaka 18 mba numva bagomba kwitabwaho nk'uko bikwiye nyine hari n'ababa bakoreshwa imirimo yego ivunanye nk'abajya mu birombe gucukura nk'amabuye y'agaciro bigiye tujya tubyumva mu makuru hamwe na hamwe nyine ukuntu biba bigiye bimeze nyine ariko aho ngaho Kayonza ntabyo ubona nk'abana bajya mu binombe ariko abatajya mu ishuri bo harabubona bijya bibaho ugasanga nk'umwana ngo ntabwo twabasha kubona amafaranga yo kwishyura ngo amafunguro yo ku ishuri kuko kuri ubu ngubu hariho bibiri byitwa sidiri usanga umubyeyi ati ntabwo umwana nabasha kumubonera amafaranga y'ishuri yo kwishyura ibiryo ku ishuri bikavuga iti bigira uruhare rwacu tugira kuko leta ntabwo yemera umwana utiga kuko leta igira uruhare itanga kugira ngo umwana abashe gufata ifunguro ku ishuri kimwe n'abandi ariko ugasanga hamwe na hamwe ibigo birabirukana ababyeyi nta kintu batanze wabwira umubyeyi ngo ibi n'ibi umubyeyi ati mfite abana bagera muri batanu biga ntabwo nshobora bamwe biga muri nine years abandi biga primary ngo ntabwo nabasha kubona amafaranga yo kwishyurira uwiga secondary nishyure n'uwiga primary mu bijyanye no kurya ugasanga ni ibintu byabigoranye cyane ugasanga umubyeyi ntabasha kubyumva rimwe na rimwe umwaka bamwe kubabwira ngo nimureke ishuri nimuhagarike nta kuri ko nabigenza ntabwo mwakwiga nta bushobozi bwo kuba nabishyura ugasanga nanone ni uburenganzira bw'abana buba bugenda butsikamirwa nyine muvunyi we ndagushimiye cyane murakoze cyane mugire amahoro yego nawe ntawigenera hari amategeko hari by'amategeko ateganya by'ibihano nko ku muntu utitaye ku mwana we ibihano birakomeye birahari byinshi ariko nagira ngo munyemerere mbanze nshimire muvunyi yego ni umuntu ubu ngubu aho tugereye tuvuga ngo ni umuntu usobanutse birumvikana ko yafashe umwanya akareba ihohoterwa ibibangamiye uburenganzira bwa muntu aho ari byinshi nk'uko yabibonye rero wenda mu cyo nakongeraho guharanira uburenganzira bw'umwana kimwe n'ubwa muntu uko bivugwa ni urugamba abantu bafatanyamo bakoresheje gushyira hamwe hakiyongeraho n'amategeko n'ibyo twavuga byitwa ibikoresho bifasha muri urwo rwego rero nk'uko yari abivuze ihohoterwa ati hari ibigaragara aho bakoreshwa imirimo mibi abatajya kwiga n'ibindi bindi ariko nagira ngo mubwire wenda nk'umuntu iryo zina namuhaye ry'umuntu usobanutse muvunyi atera intambwe zo gufasha ibyo leta gahunda leta yashyizeho hariho amategeko wenda nitugira umwanya ndibuvuge kuri amwe muri ayo mategeko arengera umwana kongereho noneho n'inzego nk'uko mwabivuze mu ntangiriro nagize amahirwe yo kuba mu bantu baba mu bikorwa bigamije kurengera uburenganzira bw'umwana ariko ikintu dusanga kikiriho cy'icyuho ni uko hari aho usanga wa mugani hariho guhishira cyangwa abantu bakaba batanasobanukiwe na bwa burenganzira bwa wa mugani ko buhari n'ibiteganywa n'amategeko cya cyuho rero kenshi izo gahunda n'inzego ziza zizi ku kiziba harimo gukora bwa bukangurambaga umwana ngira ngo duhere nk'icyo kijyanye n'amashuri no kwiga yashyizeho gahunda yo kuvuga ngo imyaka 12 y'ibanze buri mwana wese w'umunyarwanda cyangwa n'umuturarwanda ayige kandi harebwa ibishoboka byose ariko byo uwavuze mbere yavuze ati wenda ibibazo by'ubukene bishobora kuba ingora abahizi akabigira ubura amakaye ni nabyo muvunyi nawe atsindagira muri icyo gihe rero icyo dukora wenda no gushyira hamwe hari ababyeyi gishobora guturuka ku myumvire y'ababyeyi bamwe na bamwe hari ubushobozi bushobora kuba bukeya nka ya miryango itari iya leta kenshi nakunze gukoramo hari igihe izirimo kuvuga ngo twunganire twabonye ikibazo kimeze gutya ariko noneho hari n'icyo n'abaturage bagomba gushyiraho nka kabo ko kugira ngo bwa burenganzira butere imbere ariko rero nyine icya mbere bagomba kubanza kubumenya bakumva inshingano zabo bakamenya ubwo burenganzira bw'umwana ni nabyo nyine naje kuvuga
mwiriburiro ese koko banyarwanda bazi uburenganzira bw'umwana muri rusange ego ibi wenda niba mumpaye ako kanya ngira ngo twahera wa mugani kugusobanura bwa burenganzira bw'umwana tukavuga noneho nicyo nabimwe mu bigize ubwo burenganzira bw'umwana kuko nari nabivuze mbere ni ibyo umwana yemererwa ikiremwa muntu mbere na mbere bukaba buteganywa mu masezerano mpuzamahanga n'amategeko igihugu kigenderaho igihugu nk'uko mwabivuze mu ntangiriro ni itegeko nshinga bavuga ko bazarengera umwana agomba kurengerwa hariho na politiki yo kurengera bwa burenganzira bw'umwana no kumurinda ihohoterwa hariho no kugira ngo bizagerweho n'ibyo navuga by'inzego za leta ifite minisiteri ishinzwe umuryango n'iterambere ry'uburinganire n'ubwuzuzanye bw'umugore n'umugabo hariho komisiyo y'igihugu ishinzwe abana izo nzego zose zifite abazikoramo n'ibyo bashinzwe baba bashinzwe kureba niba hari igihungabanyije bwa burenganzira kugira ngo batabare barebe n'icyakorwa kugira ngo budahungabana ariko nk'uko mwabivuze reka mvuge muri buke muri ubwo burenganzira bw'umwana ari ubwa mbere mwavuze bwo kwitwa izina no kugira igihugu ubwo n'ubwa mbere kumenya ababyeyi be niyo yaba arebwerwa n'abandi ubwo ni bumwe mu burenganzira bujya buhungabanywa ubundi ni ukuba mu muryango umwana agomba gukurira mu muryango nk'uko mwabivuze nk'impuguke mu bumenyi bw'imitekerereze n'imyitwarire ya muntu umwana kuba mu muryango bituma akura neza akazabasha kwigirira akamaro akagirira n'igihugu akamaro ikindi ni ukuvuzwa no kugira ubuzima bwiza ubwo nabwo ni uburenganzira bw'umwana kwiga uko twabivugaga mu amashuri yose ashoboka umwana afite uburenganzira ariko iyo uvuze uburenganzira uvuga n'inshingano buriya afite nawe n'inshingano zo kwiga akagira uburenganzira bwo kurindwa ihohoterwa iryo ari ryo ryose imirimo y'agahato ibihano ndengakamere gucuruzwa kujya ku rugamba gukubitwa gufatwa ku ngufu n'ibindi byose umwana agomba kubirindwa kandi noneho agomba kurengerwa imbere y'amategeko nk'iki ngiki wenda abantu bakwiriye kuba babimenya uyu mwana niyo yakoze icyaha runaka arimo kugikurikiranwaho icya mbere cyo ni uko bitewe n'imyaka n'igihe yagezemo umwana uri munsi y'imyaka 14 byo ntabwo ashobora gufungwa ahubwo wenda ari imico ishobora kuba yabangamira abandi ajya mu cyitwa ikigo ngororamuco yaba arengeje iyo myaka akaba ari ibyo yabazwa atararenze imyaka 18 ariko mu burenganzira ni uko imbere y'amategeko najyayo agomba kuba afite umwunganizi mu mategeko inyuma y'ibyo ngibyo rero ni uko nari ndimo mbivuga abana bagomba gutanga ibitekerezo birebana n'ibibakorerwa ubwo wenda indi ngingo dushobora kuza kuvugaho n'ibijyanye n'ihohoterwa rikorerwa abana mu buryo butandukanye mu buryo yavuze dushobora kugenda tugarukaho wenda ingingo ku yindi yego uvuze akantu ko kuba afite umwunganizi mu mategeko ndibuka ko nigeze kuganira na Batoni w'u Rwanda ni ukuvuga umukuru w'urugaga rw'abavoka mu Rwanda icyo gihe yambwiye ko itegeko ryabo kandi koko biranditsemo nanjye nararisomye ko koko ni itegeko k'umwana iyo agiye mu by'imanza agomba kugira umwunganira byanze bikunze muteze amatwi radiyo Ijwi rya Amerika ivugira Washington DC mu kirundi n'ikinyarwanda uburenganzira bw'umwana nibwo turimo tuganiraho na Ntawigenera Narcisse n'inararibonye muri mu mishinga yo kurengera umwana no kumurinda ihohoterwa kuri telefone turi kumwe na Nduwimana Innocent Nduwimana we yego urahura komeye yego ndakomeye bwira umutumirwa aho uherereye Nduwimana ni gara mu sekere sha Bujumbura mu Kanyosha igitekerezo cyangwa ikibazo ni igitekerezo cyo ubona ihohoterwa cy'abana burakwiye gushyiraho ingingo ribuza nk'abakozi bakoresha abana bato bato hari abana usanga bakoresha ibikorwa biruhisha ukabisanga bafite nk'imyaka iri nko munsi ya 10 kumanuka bataragira gukora ibikorwa biruhisha icyo nabona barakwiye gushyiraho itegeko rigena kubuza abantu bakoresha abana bakarenza bakirashikana imyaka yo gukora ama ikigera kabiri bagashyiraho n'itegeko
yuko umwana apa mu ishuri atarakwiza imyaka yo kuva mu ishuri bakabahana kubera iyo apfuye nko mu ishuri atarakwiza nk'imyaka cyangwa abana bato bashobora bakoresha ibikorwa biruhisha ukashusanga umwana abayeho mu buzima bumeze nabi utoroshe ukashusanga ni hamwe nyine bamukoresheje nk'ibikorwa byinshi ukashusanga bamwe bamwe bibera mu mabarabara kandi batari kujya mu mabarabara bikatuma abana bakurirana mu gisagara cyangwa mu mabarabara barakwiye gushyiraho nk'itegeko umuntu wese azokoresha abana bato bato bakabahana kandi bakaraba bakabasubiza niyo bace bapfa ari nk'ibikwiriye bakabasubiza nko mu mashuri kugira ukwaruka mu mabarabara cyane mu makate bitandukanye rukagabanuka ku itegeko bakwiye kurishyiraho. Ye Nduwimana, urakoze cyane. Nta wigendera. Noneho rero Nduwimana ahise yinjira muri bya bindi by'amategeko. Wenda nicyo nari ngiye guheraho nisigura ko wenda amategeko y'i Burundi ntayazi. Yego. Ariko ayo mu Rwanda ateganya duhereye nko ku itegeko ry'umurimo. Ntabwo byemewe ko umwana ashobora kwinjira mu mirimo uko byamera kose. Itegeko ririnda ko umwana ashobora kuba yajya mu mirimo. Noneho yongeyeho n'ikintu kijyanye n'ibihano nabyo birateganyijwe, wenda muri aka kanya kuvuga ngo ahanishwa igifungo kingana gutya sintambyinjiramo, ariko birabujijwe ko umwana akoreshwa imirimo. Hari noneho niyitwa imirimo mibi ikoreshwa abana, kuko yabivuze hari imirimo bitemewe na gatoya ko umwana agomba kuba yakora. Igihe wayikoze ubukangurambaga bwinshi burakorerwa bihagije byo kuvuga ngo murinde abana ihohoterwa, mubarinde imirimo mibi ikoreshwa. Ariko nk'uko wenda nabivuze mu ntangiriro, harimo ikintu kigoranye. Ni hahandi uzagera wenda turebe nk'iyi mirimo yo mu rugo, aho umwana usanga ariko wenda wabivuzeho mbere, avuga tujya kubona ukabona umwana arimo gukora kwa mwarimu, arimo gukora kwa muganga, ugasanga arava muri wa muryango wa mugani utishoboye. Wareba nge wenda nk'umuntu ureba ibyo bivuga ibyemewe n'amategeko, ariko wajya kureba noneho wa mwana nari buve muri rwa rugo yari arimo, nibura ari aho ngaho asa n'urimo no kuharebirwa, aribwiriza gute ashobora kuba yagira ibyo akora. Ariko nawe nibura akaba ashobora kubona icyo kimutunga, ashobora kuba yagira icyo abona. Ukibaza ni mu gushyira mu bikorwa by'amategeko avuga ati birabujijwe ko umwana akora imirimo, noneho nari buvaho ngaho muri rwa rugo yari arimo ari bujye mu muhanda be nayibobo. Ikiruta kiri mu bufashe ni iki? Ngira ngo abashyira mu bikorwa amategeko niho bajya bahura n'iyo ngingo igasa naho ibagora, dukoti bigende gute? Ariko ubundi kiriho byo amategeko arasobanutse, ariko noneho akabaho ko nk'umwana uciye munsi y'imyaka 14 byo bigomba kirazira kikaziririzwa. Nta cyo ushobora gusobanura. Ariko aho ndigeze mu myaka 15-16 hari imirimo imwe n'imwe wenda ashobora kuba yagakora ariko atavunishijwe, ariwo handi tuvuga by'ihohoterwa. Ikibabaze kirengaho ni uko ajya muri ka kazi, ariko noneho ugasanga noneho n'uburenganzira yakagombye kuba yagira nabwo burahutajwe, ugasanga wa wundi mukoresha nta namuhenda icyo yamubwiye ko azamuhenda nta gikoresho nta kibonye, akaba yakorerwa ihohoterwa rishingiye ku gitsina, akaba yakubitwa, yakorerwa ibindi bituma na bwa burenganzira bw'ibanze. Ariho rero noneho n'imiryango na za nzego zigomba kuza, ariko natwe tukabimenya igihe tubonye ibyo bintu tukavuga tuti ntago bikwiriye, reka tubyamagane tumenyeshe na za nzego zibishinzwe. Ariko kuvuga ngo umwana ntagomba gukora, tuvuge mu rugo iwabo, kujya kuvoma, kujya gusenya, ibyo ngibyo ntabwo ari ukumukoresha, twabyita ko ari uburyo bwo kumutoza imirimo, kumurera mu rwego rwo kugira ngo azamenye uko nawe akora nakura. Ibyo rwo
hose ni nako imeze mu burere umwana adatozwe gukora byaba ari n'ikibazo kuko tunarebe no muri kwa kwimenyereza mu burere agomba guhabwa umwana agomba gutozwa no ku gutozwa gukora ariko agakora ibijyanye n'ubushobozi bwe yaba ari mu bijyanye n'ubwenge ibijyanye n'imbaraga bitazagira ingaruka ku mikurire yiwe tuvuga n'icyo cyo kuvoma niba umwana ageze mu kigero cy'imyaka runaka ashobora kujya kuvoma ariko none ikibazo kiba yanda azajya kuvoma ugasanga yikoreye ijerekani n'umuntu mukuru atashoboka atashobora kandi arabikora ku gahato ariko niba umutoza abandi bagiye kuvoma agafata kakabido gato kajyanye n'imbaraga ze icyo gihe rwose ntabwo ari ukumuhohotera ni nayo mpamvu habaho kuvuga ngo koreshwa abana hakazaho noneho n'icyo twita imirimo mibi ikoreshwa abana hari n'itemewe na gatoya yayindi tuvuga ngo ni imirimo mibi harimo yayindi izamubuza kwiga hakabamo yayindi izabangamira imikurire ye hakabamo ndetse bene iganisha aho ngaho tuvuge nk'umurimo udashobora kwemerwa na gatoya ntibishobora kwemerwa na gatoya k'umwana azajya mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro ntabwo bizemerwa na gato n'ubikora uzabihanwa tibyeze k'umwana akora mu kabari cyangwa mu kabyiniro cyangwa ahandi handi tibyemewe k'umwana hari urutonde rw'imirimo nk'iyo ngiyo koko mibi itemewe ikiremereye cyane hari uwavuze Kayonza cyangwa n'ahandi handi kujya kuba ugasanga ari mu bishanga inshingano ze zaba icyo bita kwamurura inyoni aririrwa yirukana inyoni mu mirima y'imiceri bimubujije ko ari kugira amahirwe nk'abandi yo kujya kwiga ariko niba yagiye kwiga akavayo nk'uko twavugaga ababyeyi cyangwa bamurera bakamubwira batigendezane amazi yo gushaka bitarimo murengera bitari bubangamire bwa burenganzira bwe bw'ibanze cyane cyane ubwo dutindaho bujyanye bitanamubuza no gukina nk'abandi bana twavugaga ngo umubwire n'umushyira mu kabari wenda twumve niyo yaba yatashye ari mu ishuri ariko n'umushyira mu kabari bishobora gutuma araruka akagira ntazakure neza mu buryo bw'imitekerereze n'imibereho niyo mpamvu nabyo bizajya muri ya mirimo mibi itemewe na gatoya muteze amatwi radiyo Ijwi rya Amerika ivugira i Washington DC mu kirundi n'ikinyarwanda ikiganiro muri isanga turaganira na Ntawigenera Narcisse n'inararibonye mu mishinga igamije guharanira uburenganzira bw'umwana kubuteza imbere no kurwanya ihohoterwa umwana ashobora gukorerwa kuri telefone dufite Ngoboka Jean-Claude Ngoboka we karame uraho urakomeye muraho neza murakarama urakarama rwose bwira umutumirwa huri Narcisse reka manze mushimire ariko by'umwihariko reka mbanze nivuga kugira ngo abakurikiye radiyo Ijwi rya Amerika bumve aho merereye nk'uko bisanzwe muravugana na Ngoboka Jean Claude merereye mu Burasirazuba bw'u Rwanda yego mu karere ka Ngoma mu murenge wa Gashanda mu kagari ka Kerwa mu mudugudu wa Rema ya mbere mbanze nanashimire Narcisse kuba yitabiriye ubutumire kuri uru ruhare rwo kurengera umwana mu bikorwa byamukorerwa mu bigerekeye n'ihohoterwa kuri we ku mirimo yaba itandukanye yakorerwa kugira ngo ivunanye kugira ngo mu kugengera kwe oya cyane cyane uburenganzira bwe Ngoboka cyane cyane uburenganzira bw'umwana ese ubundi wowe uburenganzira bw'umwana wigeze ubwumva hari nka bumwe uzi uburenganzira umwana atagomba kuvutswa murakoze cyane ku burenganzira bw'umwana rero ni umwe mu bantu bashobora kuba banabukurikirana cyane umunsi ku munsi kandi nanabuzi ifatanyije n'inzego z'ibanze gutuka ku rwego rw'umurenge wa Gashanda nshimira n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gashanda Bwana Ndayambaje Emmanuel ndetse na meya wacu w'akarere ka Ngoma niyo nagira Natali na visi meya w'akarere ka Ngoma Mukayiranga Marigo Rioze ushinzwe imibereho myiza y'abaturage n'ubukangurambaga turangije muri uku kwezi bwerekeranye no kwita ku mwana by'umwihariko tureba ko abana basubira ku mashuri ikintu cya mbere kimwe cyarumbagije nyakubahwa munyamakuru hari ukuba umwana ashobora kuba yajya ku ishuri akiga akiga neza ariko adakoreshejwe imirimo ivunanye iyo ni ingingo ya mbere noneho hari n'ikindi umwana ashobora gukoreshwa imirimo ivunanye uwayimukoresheje iyo afatiwe mu gihano hari itegeko rimuhana akariryo kuko yakoresheje uwo mwana kandi ataruzuza ya myaka 18 imyaka 18 niyo dufatiraho ko umuntu aba agize akuza agiye mu buntu
mu kuba yakura kugira ngo abashe gukoreshwa imirimo ivunanye. Hari uko umwana ashobora yakoreshwa akazi ko mu rugo ariko ari muri munsi yaje akashuri umunani abatarafata indangamuntu ngoboka ngoboka uduhaye ingero zimwe uduhaye ingero zimwe z'uburenganzira bw'umwana noneho hari ikibazo wari ufite cyangwa se igitekerezo igitekerezo nari mfite kuri narisisi ndanamushimira cyane ku bisobanuro yatanze nabakurikiranye nkanjye uhereye hano mu karere ka Ngoma ni umuntu akarere gatuye mu byaro kandi nanjye ndi hagati mu baturage ndareba umunsi ku munsi uko abaturage babayeho abana babayeho inshingano z'abana bakorerwa bibi ndetse ukuntu nuzubanye n'inzego z'ibanze ngaba ijisho ry'abayobozi hari ikintu cya mbere mvuga ko umwana igihe umwana ataruzuza imyaka 18 ntabwo ashobora kumanuka mu gishanga cya Nyakariba yego ibyo wabivuze ngoboka ibyo wabivuze gusha ku ngingo noneho icyo warumbajije kuri narisisi ngo ikibazo naba mubaza cyangwa se igitekerezo ndabambanje kumushimira urugero nanga utubari abenshi barabizi ubu tubari tugize aka karere ka Ngoma turimo ibyapa andatu weti umwana wese uzafatirwa yinjiye mu kabari nyiri kabari azajya ahita ahanwa bihuzwa n'itegeko kuko uwo mwana yinjiye mu kabari ajya gushaka icyo kunywa kandi icyo kunywa atemerewe kubera imyaka afite icyo ni ikintu mushingiye bakoze nk'imishinga muri rusange UNICEF ni umufatanyabikorwa nawe dufite mu kurengera umwana nawe ndamushimiye kuko ibyo bakora bafatanyije na UNICEF nimba nta nyumba yuko mushimiye by'umwihariko tugera hano mu cyaro turi urakoze ngoboka we none ikindi musaba ariko uhina amagambo reka menenya kubaho umunyamakuru icyo musaba none cya nyuma ubukangurambaga burakorwa guturuka mu nzego z'ibanze kugera muri basede b'utugari n'abayobozi b'imirenge noneho bongera ubukangurambaga porusataje zamuke nuko ariko babwongere urakoze cyane rwose reka agire icyo abivugaho ku bukangurambaga ngoboka urakoze ndagushimiye cyane rwose umugoroba mwiza ntawe igenera ubukangurambaga bwifashe bute niyo mpamvu wenda nk'uko mwabivuze mu ntangiro ni ryo shingiro ry'ibindi byose amategeko abayeho na bwa burenganzira ariko abo bireba ntibabimenye usanga bigumya kuba ikibazo ari abaharanira bwa burenganzira ababufite iyo batabumenye ngo baharanire ko nyine bwubahirizwa biba ikibazo ababushinzwe nabo iyo batamenye ngo dufite izi nshingano nabyo bikaba ikibazo noneho rero n'ikindi kindi kuko wenda nari nabivuze bijyanye no kuvuga ngo nta n'umwe ukwiriye kureberera ngombwa ahubwo noneho nakongeraho ku cyo ngo bukavuze ubukangurambaga bukorwe gute kandi bukorwe nambi wenda basa naho biganisha ku mwanzuro ku kibazo kiwe ubukangurambaga mbere na mbere bukorwe nambi nako bukorwe gute binyure mu byiciro binyuranye harimo wenda ari uku kunyura ku maradiyo ari uku kwegera abaturage mu nteko z'abaturage mu migoroba y'ababyeyi n'ubundi buryo bugiye bunyurana ariko njyewe nk'uko mwabivuze mu ntangiriro hariho n'ikindi cyo kwandika njyewe nicyo nashyizemo imbaraga binyuze muri wa muryango wanjye mwamwiye rimwe kampani limitedi aho rwose wandika nk'ubwo ngoboka namukangurira gusura urubuga rwacu niba akoresha ikoranabuhanga akareba ibitabo cyangwa n'izindi mfashanyigisho zituma abantu babasha kumenya bwa burenganzira kugira ngo ikitemewe buri wese aharanire ko atakihanganira abantu bakarushaho kumenya nyine wa mugani bagakanguka ikindi kindi rero noneho cy'ingingo yo kuvuga ngo birareba nde tumenye ngo birareba buri wese kwigira abo tubiharira ngo twumve ngo yavuzemo UNICEF ni byiza ni umufatanyabikorwa mwiza muri iyo nzira hari inzego za leta harimo n'abandi ari amashuri cyangwa n'abandi nk'uko mu buryo butandukanye ariko bigere no kuri buri wese ngoboka umaze kumva avuga ati burya birabujijwe ntabwo bikwiriye ko umwana ajya mu kabari nanabyumva ko kwaguruka bwire wa muganisi nge twegerye no Vatikani bazaguca amande ugende ubwire umuntu urimo gukoresha umwana imirimo itemewe
yongere ariko ikwiye birimo gukora bitemewe n'amategeko eze rero bundi ushobora kuba wahanwa abantu bamenye ibigenewe ibikwiriye n'ibidakwiriye ya mategeko abantu bayamenye bamenye n'icyo bakwiriye gukora kugira ngo bwa burenganzira butere imbere ubwo nari mvuze ku buryo ubukangurambaga bwakorwa yemeranya nawe ko ari ngombwa noneho n'abakabukora ko bireba buri wese nubwo hari abagiramo imbaraga nyinshi by'umwihariko ariko buri wese agakiraho itafari rye ijwi rya Amerika mu Kirundi n'Ikinyarwanda ikiganiro muri isanga umutumirwa Ntawigenera Narcisse ayobora umuryango witwa RIM Company LTD mu byo ushinzwe rero mu nshingano uyu muryango wihaye harimo uburenganzira bwa muntu hanyuma Ntawigenera Narcisse we ku giti cye nk'uko yabivuze anabyandikaho cyane ndetse anabihuguramo n'abandi bantu nk'uko nanjye nabisomye ku rubuga rwanyu Narcisse nibyo hanyuma rero ukaburi inararibonye mu mishinga igamije guharanira uburenganzira bw'umwana kuri telefone dufite Twagira Yezu Marcel Twagira Yezu we muraho neza Thomas urahura komeye yego ndi Kigali mu Rwanda banje no kuramutsa Narcisse arakumva eh no kuvuga ngo mfite n'utubazo dusa nkaho ducagaguye ariko du ubwo nitungahe ibibazo byinshi ubwo nitungahe Twagira Yezu dushobora kuba nka dutatu ariko ndashaka kubanza kubaza umutumirwa n'irya ari umuntu arekera wo kwitwa umwana wageze ku myaka ingahe hanyuma irangamuntu mu Rwanda zitangwa ku myaka ingahe kugira ngo mbonaho mpere ikibazo cyanjye yego guma ku murongo hanyuma abanza gusubiza utwo ngutwo kugeza ubu ngubu uko biteganywa mu mategeko y'u Rwanda umwana ni umuntu utaragera utararenza imyaka utaragera ku myaka 18 uwo niwe witwa umwana ariko bitewe n'uburyo ibintu bigiye bitandukana harimo ibyiciro by'abana umwana uri munsi y'imyaka 14 kabyara indi iyo bigeze mu bijyanye n'uburyozwa cyaha uwo mwana afite uburyo atandukana ufite munsi y'imyaka 18 na 14 agira uko atandukana n'ufite 16 noneho twagera mu bijyanye n'imbonezamubano urugero nk'ibijyanye no gushinga urugo umuntu utaragira imyaka 21 akaba nawe yafatwa nk'umwana ibyo ngibyo niko amategeko abiteganya noneho ibijyanye n'indangamuntu umuntu ufite imyaka 16 birago politiki uko mbizi wenda nakwisegura rero bigize ariko niwe uba wemerewe ugomba gufata indangamuntu hagati aho ngaho mu mbonezamubano nk'uko byerekeye gushinga urugo ariko hari igihe ndumva itegeko rirateganya ko hari igihe minisitiri w'ubutabera ashobora gutanga uruhushya umuntu agashyingirwa ataragera neza ku myaka 21 hagati y'imyaka 18 na 21 ashobora kwemerera ko uwari nk'umwana aba yakora ubukwe ku bw'impamvu runaka ariko uburenganzira bugatangwa na minisitiri Twagira Yezu narindizi nuko nari nshaka ngo bimwizire mu kanwa ubwa byivugira abateze amatwi radio babyumve ngaho komeza noneho rero ikibazo mfite sasa niki uyu munsi ku myaka yanjye 35 ndaba mfite irangamuntu nkurire ku mupaka wenda muri immigration ngiye mu bihugu dukikijwe nabyo n'umwana w'imyaka 16 nubwira nti wowe uri umwana ambwire ko tungana kuko twembe dufite ikituranga ku buryo aho ngaho generation yacu abantu bavutse hagati ya 85 na za 98 abenshi ntibagize amahirwe yo kwiga noneho bafite nyine ubwo birumvikana ko bafite wenda ubujiji buke hanyuma umwana wo muri 98 2025 Leta y'ubumwe yashyizeho amashuri y'ubuntu abana benshi basa nk'abafungutse mu mutwe ku buryo umubwira uti iki si cyo akagusindukana kuko akwereka irangamuntu imwe nk'iyawe aho ndaguhindero ziteye zitya iyi saha abakagombye kubahiriza bwa burenganzira bw'umwana mpamya ntashidikanya ko ari bo babwica ubu nakwereka abantu baba mu ngaga z'abanyamategeko bunganira abandi mu nkiko mu ngo z'abarimu nawe ubwawe umutumirwa wasanga iwawe ukoresha umwana wa seza disetan komeza ariko wimubeshyera nyine ni urugero ndi gutanga ntabwo ari ukuvuga ngo arabimufite ko Twagira Yezu we ahubwo ubwo ngubwo nawe wasanga tubwire mbese ibyawe wowe ukoresha umwana oya ntabwo nkoresha umwana kuko njye nta bushobozi ufite bwo gukoresha umuntu
ntabwo uri umukire. Icyo nshaka kuvuga nuko mu mategeko mu burenganzira bw'umwana harimo kuba umwana yemerewe uburenganzira bwo kwiga abwemerewe. Ariko noneho dusubiye inyuma gato, wewe twagira yo ziri guhamya ibintu, hari umuntu uzi neza ariko ntumuvuga izina nimba namuzi. Hari umuntu uzi neza ukoresha umwana? Sinumwe sinababiri. Kuki utabibwira amategeko? Kuki utajya mu butegetsi ngo utunge agatoki? Dore igitangaje. Kandi umutumirwa yavuze ati twirebera ni inshingano za buri muntu wese. Dore ikintu gitangaje. Genda mu mategeko bivuga ahubwo nitugaruka mu kiganiro kindi ahubwo uzabwira bumva ijwi rya Amerika uti narabikoze. Urabyemeye? Eh. Nuko. Kandi uzatubwire n'ukuntu byagenze. Ikibazo ku bijyanye n'uburezi bw'abana. Uyu munsi leta yashyizeho iyi gahunda yo kugaburira abana ku ishuri ariko akagira n'uruhare rw'umubyeyi rutangwa. Birababaje kubona mu burenganzira bw'umwana harimo no kwiga ariko inoti imwe y'igihumbi itabonetse mu gihembwe cyose kigatuma umwana adahabwa bileta y'ishuri ngo abone umusaruro w'ibyo yaruhiye mu gihembwe cyose. Ubwo burenganzira bw'umwana bwishwe nande n'uwagombaga kumuha bileta inoti imwe y'igihumbi kandi umwana ni mu gihembwe cya kabiri. Sukuvuga ngo ni mu gihembwe cya gatatu ejo ashobora kujya ku kindi kigo. Ubwo urukumva aho ngaho dukomurutse dukome n'ingasire niba ku mwaka ku gihembwe ashobora kwishyura 2024 by'abana babiri naba narohereje 2023 bakaruhuka ntahari mu gihugu bigatuma umwana abura direct hejuru y'inoti imwe y'igihumbi. Urumva ibyo nge byaranambabaje. Yeah. None se ngaho ngaho umwana yatashye azikiragura aho no kwiga ntacyo maze ntazasubirayo. Habaho guhendahenda no gutera amasomo bundi bushya. Ubwo ni ukuvuga ngo mu kurengera uburenganzira bw'umwana birasaba kureba impande zombi. Bene kubwubahiriza ni twese. Hanyuma babandi kuno ya myaka tuvuga ubu ngubu mu Rwanda ngira ngo harimo itegeko rivuga yuko abana babiri bafashwe bakora imibonano mpuzabitsina ngo batarageze mu myaka y'ubukure ngo bita ko bari gukina iby'abana. Kandi ibyo biri mu itegeko se? Hakava mu mwana. Hamara kuva mu mwana twemera ko umwana yitwa umwana igihe cyose agisamwa na nyina. Bwacya bati iyi nda yatewe n'abana ni ikurwemo. Urumva uburenganzira bw'abana sinzi ukuntu bwubahirizwa nge sinzi ukuntu mbyumva. Aha ni inzira ndende ntapfa gusobanura aka kanya kuri radio. Murakoze. Ye urakoze nawe twagira Yezu. Murakoze cyane. Ye nawe genera twamuhaye umwanya rwose ari inigura. Ngira ngo twagira Yezu yatangiye ati ntibyubaza buriya. Ati byo mbaza ndabizi ni nka mwarimu ni byiza wenda nanjye ubwo ni ikintu cyiza mwarimu burya abaza hari igihe umuntu ashobora kuba yanabaza kugira ngo na bwa bukangurambaga wenda we bwakorwa ni ikintu cyiza mbanza kumushimira. Ariko hari indi ngingo avuze ngira ngo tutari bwumvikaneho neza ngo abashinzwe kurengera umwana nibo bica uburenganzira bwe. Uwo muntu niyo yabikora wenda ntago ngo muri rusange icyo kintu ntago nakwemeranya nawe rwose pe. Iyo nunabikoze abazi ko akoze ikinyuranyije n'ibiteganywa n'amategeko n'ibindi bindi. Iyo ngingo ijyanye n'uko abashinzwe kurengera uburenganzira bw'umwana aribo babyica ntago twakwemeranya nawe ijana ku ijana. Twavuga ngo ni rimwe na rimwe wenda ngo hari igihe ariko kuvuga ngo muri rusange ntago byaba ari byo. Noneho duteye indi ntambwe none agahita atanga n'urugero ibijyanye no kwiga uburyo umwana ashobora kuba avuze gahunda nziza ya school feeding yo kuba abana babona ifunguro ku ishuri. Ariho mperaho noneho buriya kirazira sina byiza ntibyanengikana iyo uvuze uburenganzira ntuvuga ikintu cyitwa inshingano. Uburenganzira buri gihe bujyana n'inshingano. Uburenganzira iyo bubayeho abaho n'ushinzwe kugira uburyo bwa burenganzira buri bugerweho. Aha rero umwana bijya bibaho ko ababyeyi bamwe na bamwe baba baterereyo ukumva wa mugani bwa burenganzira bw'umwana aziga. Ariko se aziga kugira ngo uburenganzira bwe buzagerweho hari ababifite n'inshingano. Abambere rero nk'uko twavuga mu burenganzira bw'umwana n'ababyeyi. Iyo ababyeyi badakoze icyo bagomba gukora leta nayo
iza ifasha kugira ngo bwa burenganzira bugirweho noneho inyuma yawo akaba hazaho na ya miryango wenda y'abafatanyabikorwa baterankunga nk'uko wawundi yavuze UNICEF cyangwa n'abandi bandi ariko hari igihe noneho tujya kubona tukabona tufite ba babyeyi bashobora kuba baba bakiririyo kavuga uburenganzira umwana afite uburenganzira bwo kwiga no kurya nagende yige ariko nurimo gutekereza wa mugani na leta mu nshingano y'igifite yubatse amashuri ikiraho imbeganyanyigisho irahemba umwarimu nawe mubyeyi barimo baragusaba bati wa mwana ni wa handi yo tugeze mu bijyanye wenda no kuboneza urubyaro nawe giraho uruhare muri ya myigire y'umwana ibyo rero tugomba kubyumva tukumva ko atari leta yonyine ifite inshingano zo kubahiriza uburenganzira bw'umwana ahubwo hari na wa mubyeyi nawe ugomba kugira icyo yagakora nawe yavuze ati byarambabaje cyane kuva umwana yabura ingorane wa magani nuko umwana ashobora kuba yabigwamo ariko za nzego nizo zinareba zikagira ahandi niba umwana wa magani avukirwa uburenganzira n'ubukene bw'iwabo icyo gihe leta niyo ya miryango ishobora kuba yakunganira niba ari bya bikoresho cyangwa kwa kurya n'ibindi bindi bakaba bakunganira ariko noneho hari igihe usanga bituruka no ku myumvire ya wa mubyeyi utubahiriza za nshingano ze icyo gihe rero niho hazamo na kwa guhitura cyabana twagira Yezu babe muri ba bandi dukwiriye gufatikanya mu gihe twigisha bwa burenganzira ibyo twigisha n'abantu noneho n'inshingano wa mubyeyi ushaka ko umwana we wa mugana abone birote arye ku ishuri ariko uvuga uti ubwire na wa mubyeyi uti ese wowe mubyeyi urazirikana ko ufite inshingano yo kugira ngo umwana abone icyo arya ku ishuri twumve impamvu n'uruhare rwa buri wese kugira ngo bwa burenganzira bugirweho twe kujya gutunga agatoki ngo urebe wa mwarimu wa mugani wakoresheje ubwo buryo nko kugira ngo akangure uwo mubyeyi murakarire wumve ko nawe ari wenda ashobora kuba ari cyo yabonye uyu mwarimu wenda w'umuntu yamushimira niba umwana yarize bikarinda bigera ubwo igisiga yari na rwa rupapuro rw'amanota ari bukireho inzira yo kuvuga ati buriya mubyeyi natabona umwana azanye amanota nk'abandi atekereze nawe aze kumenya habaye iki byagenze gute ahereho anamubwira ati umwana twaramuretse turiga bigenda gutya mbere ari leta n'abandi bantu uko bigenda ariko hano habayeho icyuho genda noneho ugerageze kuko icyo kintu tukigarukaho muri wenda no mu igenamigambi rirerire aho tugereye ntabwo ari muri cya gihe cy'uko umubyeyi wa mugani nenda wo hahandi ku bantu bagenda bajijuka bagenda bamenya ukavuga uti ibyo mubyare ariko nzagira n'uruhare mu kurera no kubahiriza bwa burenganzira bw'umwana. Hari umunywanyi w'Ijwi ry'Amerika ariko ntabwo ari ikibazo cyawe ntawigenera Narcisse ni ukugira ngo gusa uyu munywanyi w'Ijwi ry'Amerika atakeka yuko twamwibagiwe yitwa Karasira Reverien yatwandikiye kuri Facebook y'Ijwi ry'Amerika ati ahubwo atari u Rwanda cyangwa abaturarwanda cyangwa abana ahubwo uburenganzira bw'umuntu w'Umunyafurika bwifashe gute. Karasira Reverien, niba uri kuri radio rero nkwemereye yuko ibi ngibi nabyo bishobora kuba ibiganiro bindi tukazabishakira umwanya maze ikibazo cyawe kikabonerwa igisubizo. Ijwi rya Amerika mu kirundi n'ikinyarwanda kuri telefone turi kumwe na Bizimana Romain. Romain, urakomeye? Ndakomeye. Uherereye he Romain? Nuka mu gihugu cy'u Burundi ariko butubwana ndi Kigali mu Rwanda mu karere ka Gasabo. Umwanya ni uwawe rero. Mbona jambanze shimire uwo mutumirwa yazigihe kwita ku burenganzira bw'umwana n'inshingano ya buri wese kuko natwe twabanje kuba abana kugira ngo tugere aho tugeze. Ndi umubyeyi nanjye mfite abana. Ufite bangahe? Mfite bane. Rero mbona ngira ngo mubaze kuri kimwe yari yabanjirije havuga ko ngo mu burenganzira bw'umwana harimo no kuba yambo agomba gukurira mu muryango. We rero iyo avuga umuryango aba ashaka kuvuga ubundi impamvu ngiye kubaza kino kibazo hari abantu baba bafite nk'umwana yamara kugira nk'imyaka cumi bakamwohereza mu cyaro kwa mukecuru na sogokuru akaba ari yakurira ngo agiye kubafasha imirimo kandi nabo kubera ko baba bafite imbaraga nkeya rimwe na rimwe bamuha ya mirimo ivunanye bakamuha ikidomoro kijya kuvoma ugasanga nanone ari guhohoterwa. Rero we yavuga umuryango n'uyu muryango tuvukiramo wa papa na mama gusa cyangwa naho ngaho kwa mukecuru naho hitwa umuryango
cyangwa kwa mushiki kwa bashiki bacu nahagiye nta kibazo ubwo ni kwa nyirasenge kuba vuga umujyango abashaka kuvuga uwe hanyuma ikindi cya kabiri ni inyunganizi bamwe mu bashaka guhohotera abana hari gihe bavuga niyo bari kunywa nk'inzoga bakamuha ngo ngakira somaho ngo utazabimbwa tujya tubyumva rimwe na rimwe njyewe ndumva ko baba bari kubahohotera we rero abo bantu babigenza gutyo yabagira ihe nama Bizimana reka hiniraho ngaho kubera ko igihe kiragiye rwose tubabarire dufata umwanya wo kwanzura iki kiganiro ndakeka ari nawe ibibazo byawe bigiye kuba umwanzuro bigiye kutubera mbese iherezo ndagushimiye cyane murakoze ijiga Amerika nta wigenera mu magambo make ya rero kuko iminota ndabona irimo igenda wa musubiza iki unanzura iki kiganiro icyo naheraho kuvuga umuryango avuze umuryango nuwuhe noneho ndibwongereho iki noneho bibaye byiza kuvuga ngo umwana akwiriye kurererwa mu muryango umuryango ni ukuvuga mbere na mbere ababyeyi be ise na nyina ise na nyina mu gihe badahari noneho umuryango bishobora gufata n'undi wundi ariko azaboneramo bwa burere bukwiriye ubwo ngiye muri birebire bya bindi ndimo impuguke iyo umwana arimo gukura burya agenda yigana yisanisha n'ababona muri wa muryango ni ukuvuga rero adakuriye muri wa muryango ngo abe ariho arererwa abone uko umuntu aba umugabo abone uko aba umugore abone rwa rukundo rw'ababyeyi cyangwa rwa rukundo rw'ababyeyi ko yageze ubwo avuga sekuru na nyirakuru bamwitaho bamubwira niba atitaye batikomera sa bigende gutya urakoze ikinda gushima agende yumva kura bizamugira umuntu uzigirira mara cyangwa akakawugirira na kandi ibyo ngibyo bishobora kuzamugiraho ingaruka mu mibereho ye nuko azaba muri make ya kuvuga ngo kurererwa mu muryango tubitandukanye n'uko umuntu umwana binyuranye n'itungo ushobora kurera haraho bijya bibaho wenda tubyumve uko ushobora kuba wabona umwana hari abajya baba ababyeyi gito akamufata akamukira runaka ati ntazagira icyo amburana nzamugurira ibyo ashaka byose njye mbimuha mushakire n'umukozi runaka agenda abe hari ariko ntihazagira umenya ko uriya mwana ari uwanjye cyangwa hari n'icyo dupfana afite ibyarya afite imyambaro birahagije icyo gihe uwo mwana azangirika ntabwo azavamo wa muntu azagirira igihugu akamaro ikijyanye rero no kuba umwana wamubwira ngo soma utazabimbwa ukamwimutoza ibiyobyabwenge tuzi ingaruka z'ibiyobyabwenge ku buzima ku myitwarire y'umuntu ko bimwangiza ari muri ya myitwarire bikaba bishobora kumugira imbata izo niho azavamo mbere na mbere bikamubuza kubahiriza za nshingano zo kubona uburere bukwiriye harimo kwiga uko bikwiriye agatsinda akamenya ibizamufasha noneho ariko ari n'uko wa mwana urerewe muri ubwo buryo za nzoga n'iki bishobora kuba byagira bizamwangiza mu bwonko mu buryo bw'imitekerereze akaba yakoreramo n'uburwayi bwo mu mutwe n'ibindi bishobora kuba byatuma wa mwana azaba ikibazo kuri sosiyete nawe ubwe atiretse bikaba ari byiza rero ko mu gihe tubonye iyo migirire cyangwa n'imvugo nk'izo ngizo zibangamye twazikosora kugira ngo bihinduke twubake umuryango uboneye uhamye ufite iterambere n'ejo hazaza heza ushingiye ku bana bahawe uburere bwiza uburenganzira bwabo bwabungabunzwe mukomeje kumva Radio Ijwi rya Amerika ivugira Washington DC mu kirundi n'ikinyarwanda ariko rero mu masogonda 30 nawe genera nanjye nkiri umwana yego ntabwo bampaga kunywa inzoga ariko ntabwo bambwiraga ngo somaho wambwe nako ibintu nk'ibyo barampaga gusa ngo batigeza ugezaho genda ujye gukina n'abandi bana ko ntacyo byantwaye se ubwo ngubwo kuko nabyo biri mu kwerekana umwana ari umubyeyi kubwira ati geza aha ngaha ntukabye ntacyagitsure na rwa rukundo rwa wa mubyeyi biri bwuzuzanye na wa muryango umuntu arimo kurererwamo ari indi mvugo ntimuyibagirwe ivuga ngo nayo mbi cyane yerekana n'ubwo bavuga ngo umwana utari uwawe ngo umuhati inzoga n'itabi haroza ibyo birumvikana ko ari wa mugani niba ari mu muco kuguha wa mugani ako urasomaho
ariko menye aho garukira bakanagufatira bikazagera ubwo muri kwa kundi ngende uzamuka bazagira ubwo bakubwira bati none bifashe n'igicuma wa mugani n'urere bushingiye kuri wa muco byarabaga ariko bikajyana na discipline igihe bikorerwa n'impamvu n'urukundo narwo rurimo kure n'urukundo kukureberera wa mwana kugira ngo ejo batabona twamwirese twamwirye nyine amenye ko ari bigenewe abakuru ku kigero runaka byabaga biri mu burere nta wigenera Narcisse ndagushimiye cyane rwose nibutsa abateze amatwi ijwi rya Amerika ko uri impuguke mu bumenyi bw'imitekerereze n'imyitwarire ya muntu uri mwarimu wa za kaminuza uyobora umuryango witwa RIM Company LTD ushinzwe n'uburenganzira bwa muntu uri inararibonye mu mishinga igamije guharanira uburenganzira bw'umwana ndagushimiye cyane namwe mwese ndabashimiye cyane murakarama